Ndabasuje mwese mwahise gukurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya w'amakuru ugiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge umuturage aravuga ko yahohotewe n'ushinzwe umutekano na Mutwara Sibo nyuma yaho bashatse kwigarurira umugore we bakagerekaho no kumukubita kandi nawe akabambwira yuko ankunda uwo mukuru w'abanyeronda nibwo bazaga hano bamumanura hariya ndababwira umugabo wanjye mumujyanye hehe ko twageranye ikibazo kikaba cyarangiye ngo hoya ngo reka iyi mbwa tuyijyane bankubitaga igitiyo bakankubita urushyi rw'igitiyo mu maso bakankubita ku buryo buri minota ibiri uko yashiraga barinjiraga nkakubitwa mu kagari ka Bibare mu murenge wa Muhura mu karere ka Gatsibo abaturage barasaba ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yashyikirizwa ubutabera nyuma y'abafatanyije n'abashinzwe umutekano bagakubita gitifu wa kagari kugeza ubwo agiye mu bitaro aho abaturage bavuga ko uyu muyobozi ariko asanzwe mu gitifu ni umuntu mubi cyane ni wa muntu urumva umeze nk'intare nikubwira intaro byumve naho bamwe mu baturage batuye mu karere ka Nyabihu bari bafite amasambu yarengewe n'isuri mu kibaya cya Giciye barasaba ubuyobozi kubafasha gutunganya iki kibaya kugira ngo imirima yabo yongere kubyazwa umusaruro kuko ngo ariho habatunze hanze y'u Rwanda perezida w'igihugu cya Philippines yategetse abasirikare n'abapolisi kwica abagize imitwe yitwaje intwaro bamaze imyaka isaga 53 baharanira ko hajyaho ubuyobozi bwabigometse ku butegetsi bwe ikamba ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda mbibutsa ko aya makuru yacu mushobora no kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Twitter ni BTN TV Rwanda amakuru yacu reka tuyohere kuba kuri uyu wa gatandatu mu Rwanda hakomeje igikorwa cyo gukingira abaturage icyorezo cya COVID-19 uyu munsi hakaba hakingiwe ibyiciro birimo abarimu abakinnyi abahanzi ndetse n'abandi Minisiteri y'uburezi ikaba yatangaje ko kuba hakingiwe abarimu ngo biza gufasha ukomeza gukumira ubwandu bushya bw'icyorezo cya COVID-19 mu mashuri barusha impuhwe bihuye iki Kevin Christian harakomeza n'inkuru irambuye nyuma yaho kuri uyu wa gatanu igikorwa cyo gukingira gitangijwe ku mugaragaro na Minisitiri w'Ubuzima Dr Ngamije Daniel ubwo haherwaga ku baganga n'abandi kuri uyu wa gatandatu hakingiwe abarimu imfungwa n'abagororwa abakinnyi n'ibindi byiciro bitandukanye bamwe mu barimu bakingiwe babwiye BTN TV uko babyakiriye n'icyo biteze kuri uru rukingo ni ibintu byiza cyane kubera yuko byibuza bigiye kugabanya abantu banduraga ku munsi bitume akazi gakomeza business zikomeze ibikorwa byose by'igihugu bikomeze kuko byari bihangayikishije cyane kubona abantu bari guhomba abandi bapfa buri munsi ni ibintu bishimishije nibura tubonye uburyo indwara ishobora kuzagabanyuka icyorezo gishobora kuzagabanyuka abantu bagasubira mu buzima busanzwe kandi no ku giti cyanjye by'umwihariko ndakeka ko akazi kanyuze agakora nta mpungenge afite agakora neza kuko amaze guhabwa urukingo nyuma yo guhabwa urukingo rwa covid ndumva nta kibazo mfite mu mubiri ndumva ubuzima ari ubusanzwe ariko ntekereza ko urukingo duhawe ruzadufasha kugira ngo umubiri wacu ugire ubwirinzi ku cyorezo cya COVID-19 ni ibisanzwe nta n'ikintu wumva kidasanzwe ni ibintu bisanzwe ubwoba bafite n'ubwo busa kubera yuko niba isi yose yikingira ntabwo ari we baba baje kugeragerezaho urukingo aka kanya nyuma yo kumara kuruhabwa ndumva nta kibazo meze neza ndicaye hano kugira ngo bampaye iminota 15 ngo nduhuke ariko ku bwanjye numva nanahaguruka kuko ndumva kugeza ubu maze nk'iminota 5 ariko numva nta kibazo ndakira umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye Gaspard Twagirayezu yatangaje ko iyi gahunda yo gukingira abarimu ari ingenzi kuko nabo bari mu bahura n'abantu benshi ngo dore ko banasabwa kwirinda bakanarinda abanyeshuri bamarana amasaha menshi agize umunsi uno munsi hari gahunda yo gukingira abarimu hano kuri ino site turiho harimo abarimu bo muri Kigali ino gahunda yatangiye uno munsi kandi izanakomeza n'ejo ariko nk'uko umaze kubivuga abarimu nabo bari muri bano bakozi twita aba frontliners kubera ko nabo bari gukomeza gukora akazi k'ingenzi kandi ngira ngo murabizi ko turi kubasaba kwigisha ubu ngubu ariko nanone tubasaba gufasha abanyeshuri kwirinda icyorezo cya COVID-19 nabo banirinda gahunda
ino site turiho ni nabarimo ba Kigali ariko gahunda iranahari no mu gihugu hose. Iki gikorwa kiri gukorerwa hirya no hino mu gihugu ku bitaro ibya leta n'ibyigenga ku bigo nderabuzima aho biri gukorwa haherwa ku byiciro byiganjemo abageze mu zabukuru abari basanganywe izindi ndwara zidakira byoroshye abakora mu bikorwa bisanzwe bibasaba guhura n'abantu benshi imfungwa n'abagororwa n'ibindi byiciro bitandukanye. Ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV I Kigali. Kuri uyu wa gatandatu mu mudugudu wa Ntaraga ni mu kagari ka Kamuhoza mu murenge wa Kimisagara ho mu karere ka Nyarugenge inzego z'umutekano zataye muri yombi abaturage benshi bari bahuriye mu kabari k'umuturage barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 arimo no kugeza kuri ubu kuba utubari dufunze dutemerewe gukora. Ndahiro Valence Papi. Yo wicaye mwegeranye uriya mugabo arakubwira ati musohoke mumvire mu kabari. No kuvuga ngo ngiye kuva kare nahageze. Nubu narinzanye igikapu ngo bamakano ndakajyanye. Niba umuntu radashaka kumva ikibazo dufite kugira ngo akurikize amabwiriza duhabwa na leta. Kubyo kuri uwo muntu abakwiriye ibihano. Papi hari ikindi nongera kubera yuko buri munsi utubari badufata kubera inzoga sibyo. Kandi ntago byemeye gucuruza inzoga ariko uko bwije nuko bukeye Bralirwa iragemura numvaga ikibazo bari gukemura bari kubanza gafunga Bralirwa uko Bralirwa igemura mu tubari twari kugikemura neza ahagana ku isa 12 n'igice z'umugoroba bandi mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu gihe ibyemezo by'inama ya ministri bivuga ko utubari tugifunze mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 inzego z'umutekano zize gusanga kamwe mu tubari dukorera muri aka gace twamaze kwakira abaturage ndenga kamere aho mu byumba bitandukanye harimo abaturage barimo kunywa ndetse baniteretse inzoga abandi barimo gusaba n'icyo kurya nubwo nyirakabari yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru ndetse n'abatawe muri yombi bakirinda kugira icyo batangaza gusa mu matamatama bavuga ko baba barenganye ngo kubera yuko ibyemezo by'inama ya ministri bitangaza ko umuntu yemerewe kujya muri restora akarya amasaha yo kuba bakuvuye muri izi restora akaba atari yakageze ibyo bafata bo nk'uko barenganyijwe. Ibi byatumye twegera bamwe mu baturage bari bashungereye mu majwi yabo bavuga ko mu gihe utubari dutanga imisoro ndetse n'amaresitora agatanga imisoro nta mpamvu yo kubafungira kuko uje kurya muri aka kabari ngo bafata n'icyo kunywa batakagombye kubifata nk'ahari utubari turimo gukora ngahubwo abaturage bajya bareka bakubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi ngo bitaba ibyo Bralirwa ikaba yafungwa ndetse n'izindi nganda zikora ibyo kunywa bisembuye ngo na ubundi aba batabwa muri yombi muri ubu buryo baba barenganyijwe by'indenga kamera bavuga ko utubari dufunze ese koko utubari turafunze oya nago dufunze si bintu nawe urebesha amaso yawe kunda niba guverinoma yarashyize amahame yo gufunga utubari tukaba turimo dukora ntago byabikunda uvuga ngo baba barenze ku mabwiriza ya leta ubwo biba bigaragaye ko n'ahandi harimo abantu bagenda bihisha bakora gutya urumva ni ikibazo gikomeye rwose ibizagira ingaruka nubwo naguma mu rugo y'indi yaza bitewe n'iki imyumvire y'abantu no kudakora ibintu bihwanye n'ubunyamwuga bwabo niba bacuruza akabari bakaba bagendera ku mategeko n'amahame kugira ngo babashe kudufasha kugira ngo bigende neza rero ibi ngibi ubisanga nyine ari ibibazo abaturage bagenda baduteza twebwe tutaba muri utwo tubari harimo inzoga harimo ikibazo gikomeye cyangwa se nabo urabasanga n'ahandi hirya no hino bagenda bakora bagacuruza inzoga rwose cyangwa se guverinoma za kabineti zateranye ivuge ngo inzoga zirazifunguye bazifungure kuko iyo bafunguye bar restaurant abaprofita ku ibintu by'inzoga kunywa inzoga niho bazinywera cyane numva Bralirwa baba bayifunze igihe gitoya tukabanza tukava muri ino gahunda ya guma mu rugo kuko naba banyirutubari baba bashaka amafaranga nitwo tubatunze ubwo rero niba bidashoboka numva Bralirwa baba bayifunze igihe gitoya kugeza ubwo igihe icyorezo kizorohera ariko nabo kuko baba bashaka ubuzima baravuga nti aho kugira ngo bicwe n'inzara bagakora gutyo nyine nta kundi bakumva nta kundi aho kugira ngo inzara ibice bakora bihisha utwo nitwo tuba twabashije kubona ariko wenda ubwo hari n'utundi aba bantu urumva bavuga ngo wenda ngo tubari ngo n'amaresitora birashoboka ko wenda bo baravuga yuko ibi bintu byashoboka ariko noneho bibaye bakavuga ngo aba bantu barafashwa namwe nk'abanyamakuru mwabafasha mubafashe gute ubuyobozi ni ikintu cyiza twerekeye twese urumva ariko noneho niba se
umuntu asora akishyura inzu ibyo bintu bikaba biri muri we noneho ubwo ngubwo rwose pe niba muze ngo kavumeti wenda muri mwebwe mwabasabiye ati wenda iki kintu iki niki amaresitora pe ariho arashobora ariko noneho akabiri nose umuntu azaza kurya ntafate n'akantu ntenumva babashyiriraho amasaha kuko nabo barashaye amafaranga iranze ibikeneye kwishyurwa kuko ntabwo iranze ari yiwe iranze niyo umuntu w'umushoramari warayubatse kandi nawe ukwezi kiba kw'inzu kiba kubara aba yarishyuye amafaranga urumva rero ya mafaranga natayagaruza asaza yakura he azaba yahiye ni ukuvuga ngo ikintu badukorera leta nibagabanyiriza cyangwa se nibaha amasaha nimba ari ukuvuga ati wenda tubahaye saa sita kugera wenda saa kumi n'ubusanzwe n'ubundi metero turayubahiriza twese metero turayubahiriza kandi n'agapfukamunwa tuba tugafite ntibabahereze nabo babashyiriraho amasaha nabo bashaka ibirayi by'abana babo kuko numva aricyo kintu cyiza cyaba cyo bivuze ngo abafashwe gutyo bararenganyijwe ni ukuvuga ngo uko biri kose kubera ko amasaha leta yavuze ko ubu bari butemewe ntabwo barenganywe kubera ko nyine babafatiye mu cyuho nyine ntabwo twavuga ngo bararenganye ahubwo wenda ikintu twumva ryabaho wenda nk'abandi bafashwe n'abatarafatwa ntibabagirire ikintu ukuntu babadohorera nabo bashaka ubuzima nabo bakore wenda bibera abangaba baba aribo bantu babereyeho intangarugero ariko abandi basigaye abafungurira imiryango nabo bakore kuko urabona nabo bakeneye gukora nk'aho nk'umunyamakuru yabavuye ahantu uje gukora nawe urahembwa udafite iyi mikoro ntabwo wahembwa ni ukuvuga ngo aka kazi ufite ni akazi kagutunze buriya muntu nawe yarishyuye bibaye byiza rero bitabaye ngombwa ngo badufungurire ubu bari gutya bafunge burarirwa na zo za sikoro zibe zihagaze kuko n'ubundi nimba uriya muntu yaranguye burarirwa igakora rikazana inzoga ikazimena ahangaha ikosa ntabwo ari irya nyirakabari kasi ikosa ni irya nyiri bari abantu bafite inganda nibaye bazifunze bazabafungurire babone ibi byose gukorerwa hamwe ari iriya resitora nanjye niyo naringiyemo kariya ntabwo ari akabari kariya tukajyamo buri munsi bakaduha amabwiriza kuko n'intebe ziba ziteye kuri metero iyo wicaye mwegeranye uriya mugabo arakubwira ati musohoke mumvire mu kabari ni ukuvuga ngo ngeye kuva kare nahageze n'ubu narinzanye igikapu ngo bampe akantu ndakajyanye ntabwo hano tujya tuza kuyicara yaratubwiye ati nimba mushaka akantu mujye mukajyana iwanyu muze mwishyure tubahe mukajyana komagazi ku marembo barakama ndumva bashyirirwaho ibihano kuko birababaje nimba abantu bakuru bashobora kubwirwa ntibumve kandi ari ikibazo tumazemo igihe hafi umwaka wose ukaba ugiye kurangira ari ikibazo isi yose izi ariko ukabona abantu ntibashaka kucyitaho ukabona abantu ntibashaka kwirinda iki cyorezo birababaje cyane utubari badufata kubera inzoga si byo kandi ntabwo byemewe gucuruza inzoga ariko uko bwije n'uko bukeye burarirwa iragemura numvaga ikibazo bari gukemura bari kubanza bagafunga burarirwa kuko burarirwa igemura mu tubari uwavuga ko tumwe mu tubari turenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya covid 19 tukitwikira mu mutaka kuko ari amaresitora bagakora ku mugaragaro ntabwo yaba aciye nk'amabere kubera yuko n'ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze bubigiramo uruhare kuko ibi byose biba hari ba mutwarasibo abakuru b'imidugudu ndetse n'ubuyobozi bw'akagari ariko ibi byose bikaba bo ubwabo babirenze ingoyi ni nacyo abaturage bashingiraho bavuga ko ikijyanye no kwirinda iki cyorezo cya covid 19 bikiri ikibazo cy'ingutu ngo kubera yuko mu gihe bimwe bifungurwa ibindi bikabuzwa mu gihe hari abo bitunze byaba ari ikibazo gikomeye cyane BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi ubu dufite reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu
naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4962 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira: kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu, ubushakashatsi ndetse na consultance, kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa, gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa ababafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship, ndetse no kubafasha gukora publications. Kubifuza kuba abanyamuryango ba EPRN mwasura urubuga rwacu www.eprnrwanda.org. Ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 75 76 48 cyangwa 0788 30 51 42. Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda i Gikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN, uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda. Alarms Show. Ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo, maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicaramo ukavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka uhakure table a manger, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro, kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwensitara ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Muzaye karasira rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose abona akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayitara ashaka nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ari ijambo. Iyi ni ikosora nkanjye nkaba umuhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bagane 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 ibyo yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mamaye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN. Bibutsa ko aya makuru yacu mushobora no kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Twitter. Ni BTN TV Rwanda. Mu murenge wa Mageragere ni mu karere ka Nyarugenge, umuturage haratabaza avuga ko yahohotewe n'umuyobozi ushinzwe umutekano afatanyije na mutwara sibo, ngo bashakaga kumusenyera urugo bagerekaho no kumukubita. Inkuru irambuye naho ibarusha impuhwe bihuye iki Kevin Christian. Uyu muturage witwa Louise Nzayisenga utuye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Mageragere akagari ka Mataba mu mudugudu wa Gahombo atangaza ko umuyobozi w'isibo nigena afatanije n'ushinzwe umutekano ku rwego rw'akagari aribo bagiye kumusenyera urugo, aho yanagarutse ku gahinda yatewe n'uburyo yahondaguwe azira gufuhira umugore we nyuma yo kumusangana na nigena mu kabari arimo aramugurira. Hari mu kwezi kwa 12 uyu mugabo mukuru w'isibo bamwita nigena. Ikibazo twagiranye ni ikibazo cy'amafaranga yishyira hamwe twari dufitanye, byari itsinda twakoreraga mu isantere hano na n'isaha yanga kuyanyishyura, kandi ambwira yuko ngo itsinda ngo ryarangiye, kandi akomeza no kuntoteza ambwira ko ngo niba naramureze ngo nta mafaranga azamo. Akomeza kuza mu rugo iwanjye ambwira ko azansohora mu nzu nk'isiha. Na habayemo ikibazo yaraje anzira mu rugo amvogerera urugo, afata umugore wanjye amujyana mu kabari. Mbo nari ntashye mvuye, nari mvuye kureba amafaranga mu itsinda nari mfite santere Gicukiro. Ngeze muhira nsanga umugore ntawe uhari, yagiye mu kabari ari we wamujyanye. Ngiye kumuzanayo biba ikibazo,
yagiye ishuri eshatu ngiye kumuzana ishuri ya gatatu nibwo bazaga hano haba induru haba ikibazo n'uwo mugabo akirimo ari we umereye nabi ari banankubita bameze nabi bahamagara abanyerondo umunyerondo yarahamagaye ari umukuru w'abanyerondo nawe yari ari muri icyo kibazo kuko nawe bari bakiziranyeho bamwita akagira inka ubwo namanuwe hano reba aha ngaha ndi gukubitwa baranjyana bangereje mu muhanda umukuru w'umutekano barahageze n'abaturage barahageze bababaza impamvu banjyanye bavuga yuko ngo ngiye kwica umugore wanjye mbo ninjiye mu kasho ngeze mu kasho bahise bankubita kuko nasanzemo ibikoresho byo mu ntuza byo muri VUP asanzemo ibitiyo n'amapiki n'ibyuma mbo barangije bankubitaga igitiyo bakankubita urushyi rw'igitiyo mu maso bakankubita ku buryo buri minota ibiri uko yashiraga barinjiraga nkakubitwa ni abanyerondo uwari ubakuriye n'uwo kagira inka kuko bari bamwemereye inzoga uwo mugabo uwo bita Nigena umukuru w'isibo yari yamwemereye inzoga icyifuzo numva mfite ni icy'uko amafaranga nayabona bakayampa nawe icyo gukubitwa njyewe nakorerwa ubutabera umuntu ntaze yitwaze ko ari umuyobozi ko asangira icupa n'umuntu ngo aze akubite umuntu amuhohotera nsange iwanjye amuhohotere uyu mugore wa Loise kuri mikoro za BTN TV nawe yatangaje amabanga afitanye n'aba bagabo bombi aho bombi uko ari babiri ngo bamubwiye yuko bamukunda ndetse akaba yanatangaje yuko iryo joro batwaraga umugabo we bajya kumufunga yari ahari akanababuza kumutwara kuko ngo ikibazo bari bamaze kugikemura biyunze ariko bikarangira n'ubundi umugabo watwawe ibyamuviriyemo gukubitwa iryo joro yewe nagiye ku muhanda mbankubitanye n'uwo mugabo ngo ni Nigena arangije arambwira ngo ngwino ngugurire agacupa ndagenda angurira icupa ry'inzoga amaje kuringurira naricaye ndarinywa umugabo abansanze amaje kunsangayo arambwira ngo dutahe ndaza ngera hano njye nyine yambwiraga yuko ankunda hanyuma nta kindi kintu yigeze ambwira yambwiraga yuko ankunda amaje kungurira iryo cupa nibwo yaje abwira umugabo wanjye ngo umugore wawe twaramwigaruriye umugabo wanjye agarutse kundeba araza nkurayo nabi tugeze hano turaserera biba birarangiye bimaje kurangira nibwo yahita agahindukira ahamagara abanyerondo amaje kubahamagara harimo n'uwo ngongo ni kagira inka kandi nawe akabambwira yuko ankunda uwo mukuru w'abanyerondo nibwo bazaga hano bamumanura hariya ndababwira umugabo wanjye mumujyanye hehe ko twagiranye ikibazo kikaba cyarangiye ngo hoya ngo reka iyi mbwa tuyijyane bamujyana bamukubita bamumereye nabi ndanabinginga baranga bamwe mu baturanyi babaye bihari babwiye BTN TV uko byagenze ndetse na Nigena ku murongo wa telefone twamuvugishije ariko ahakana aya makuru gusa n'uwo yatubwiye kubaza witwa mama Mutoni nawe twamubeja twemera yuko koko uwo mugoroba yaguriye uyu mugore inzoga ya Knowless umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere Ntirushwa Christophe avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yasabye uyu muturage kwegera urwego rw'umurenge rukaba rwamufasha gutanga ikibazo cye kugira ngo cyumvikane akaba yanibukije inzego z'utugari ko zitemerewe gufunga bose nimba yarahohotewe aze tumufashe atange ikirego abamuhohoteye bakurikiranwa ariko nibutsa ko mu kagari nta kashi haba mu kagari ntibafunga tukaba twabibutsa yuko uyu kagira inka twagerageje kuvugana nawe ariko yanga kutuvugisha ubwo twamusangaga ku kagari gusa tubwira yuko ibyabaye byose bituruka ku makosa y'uno mugabo Nzayisenga Aloise ukunda guhohotera umugore we ibyahakanywe n'abaturage ndetse n'umugore we nyirizina gusa twemerera yuko bigeze gufunga Aloise Nzayisenga ngo aturuka mu kagari asambuye inzu ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali yanzi makuru reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba aho bamwe mu baturage bo mu karere ka Nyabihu bari bafite amasambu yarengewe n'isuri mu kibaya cya giciye gihuriweho n'imirenge irimo umurenge wa Shyira n'umurenge wa Rugera basaba ubuyobozi kubafasha gutunganya iki kibaya kugira ngo imirima yabo yongere kubyazwa umusaruro dore ko ngo ariyo ibatunze ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buvuga ko kubufatanya n'abaturage ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bagiye kureba uburyo iki kibaya cyakongera kigatunganywa Gaston Irembere
Nyuma yo guhura n'ibiza byabibasiye mu minsi ishize aba baturage baravuga ko imirima yabo hamwe n'imyaka bari barahinze muri iki kibaya cya giciye byose byarengewe n'isuri ku buryo ngo kongera kubona ubushobozi bwo kubyaza umusaruro imirima yabo yari muri iki kibaya ngo ari ihurizo rikomeye kuri bo. Ni ukuvuga ngo turashobewe cyane cyane ko kongera kugikorera uburyo bwo kugira ngo tugihinge tubashe kongera kubonamo ibyo kurya byadutunga birenze ubushobozi dufite. Aha niho hari hadutunze hagatunga abantu baturuka mu musozi hagatunga abantu batuye uru rusisiro rwose wabonye kuva ku murenge wa Rugera kugera muri aka kagari. Ni ukuvuga ngo dufite ikibazo gikomeye cyane cyane ko twe dutunzwe n'iki kibaya atari natwe gusa hari n'abanyamisozi cyagitunze bitewe n'uko uyu mwuzure watunguranye ibyo byose byagendeyemo. Kubera ko imirima bari bafite muri iki kibaya ariyo yari batunze kandi kongera kuhatunganya akaba ari ikibazo cy'ingorabahizi, aba baturage niho bahera basaba ubuyobozi ko bwabafasha kongera gutunganya iki kibaya kugira ngo imirima yabo yarengewe n'isuri bongere kuyibyaza umusaruro nk'uko byahoze. Aha rero tukaba twasaba leta ko yadufasha imirima ikasa naho igaruka mu ruhande rumwe twashobora kongera guhinga ubuzima bugakomeza. Turasaba inkunga rwose mu buryo bugufatika kuko ni ikibazo dufite cyane ko abenshi dutuye inaha twacungiraga muri iki kibaya inshuro nyinshi. Nenda tugize amahirwe na leta ikadufasha twumvaga hakagombye gukoga umuyoboro guvuye nko mu tubungo kwa kirakirari gukaza gusubiza giciye aho yahoze iranyura kwa gura musozi. Leta idufashije uramugezi yawusubiza aho wahoze. Muri gahunda yo kongera gutunganya iki kibaya cya giciye umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe iterambere ry'ubukungu Habanabakize Jean Claude aravuga ko ku bufatanye bw'abaturage ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bagiye kuri kubahuriza hamwe imbaraga kugira ngo imirimo y'abaturage yarengewe n'isuri muri icyo kibaya yongere ibyazwe umusaruro. Ikirimo rero ni icyo kuganira n'abaturage twese hamwe tukagira icyakorwa nyuma yaho. Icya kabiri nacyo ni icyo gukomeza guhangana n'izo ngaruka twahuye n'izo ngaruka zatewe n'ibiza, harimo gukomeza gushakisha uburyo abantu bahinga muri iki gihe cy'umukamuko kugira ngo turebe uburyo twazihaza mu biribwa mu minsi iri imbere. Ikindi nacyo abayobozi tugomba gukomeza kubaba hafi tugafatanya mu bijyanye no gukomeza gukemura ibibazo. Ubwo murumva yuko rero yaba iyo myaka ni ikibazo, haba amazu ni ikibazo, haba n'ibindi bikorwa remezo by'imihanda byose niyo turimo tugenda dusanasana tuniyambaza n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo turebe ko byava mu nzira. Kurengerwa kw'imirima n'imyaka y'abaturage byari muri iki kibaya cya giciye byatewe n'ibiza byibasiye aka gace mu minsi ishize bituma hangirika byinshi birimo n'amazu y'abaturage ndetse n'ibikorwa remezo byiganjemo imihanda n'ibiraro ku buryo kugeza ubu muri aka gace bikigaragara ko bagihanganye n'ingaruka zatewe n'ibyo biza. Gaston Nirembere, BTN TV. Mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu. Uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Gin rwa Inguvu Gin Limited, ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House, Hometown zije zunganira zari zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Gin, Castro Gin, Medali, Rabiant Gin, Ridi Warage, GNC, Crab Whiskey ndetse na King Vodka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Gin Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 78 30 59 52. Byoherwe n'ibinyobwa bya Inguvu Gin Limited, igisubizo cy'inzozi zawe. The crowd is stunned, just absolutely stunned. Three wins the series. Final seconds.
Very close to a 5-second count. Baratsinze. Nawe niba wifuza gutsinda nyarukiye ku rugaga rwacu wa eshatu akadomo play gorilla games akadomo.com udownloading application zacu sportbook ndetse na casino gorilla games you bet it fun ubuzima bw'umuntu gira ubuzima buzira umuze kuko ubuzima buzima nicyo gishoro ivuriro garuka kumwimerere rifite umwihariko muri reflexology massage ndetse no kukuvura hifashishijwe ibiribwa ibizwi nka nutrition treatment igisubizo cya byose muradusanga mu karere ka Kicukiro ku gahanda kerekeza Niboyi kuri dodani ya mbere ahateganye na Ramani dukorera mu nyubako ya Moria House ku bindi bisobanuro wakwifashisha telefone ngendanwa 07788931 cyangwa 07788732 garuka kumwimerere gira ubuzima buzira umuze oye buzima Alo, Emma, ça va? Umeze neza? Ça va Keti? Oya shanje nago meze neza pe. Njangeze bitse. What happened? Nukuvuga ngo urabona byende nakubwira byanje byo kujya hanze, kwiga hanze biri kwanga n'ubushize abateka mutwe banugiye bantira ndi mafaranga ibintu byancanze mbese nago bimeze neza. Oya Emma, unaseka? Don't tell me. No, ntabwo uzi Pend Africa Smart Services. Pend Africa? What's that? Pend Africa Smart Services. Your company yonyine rukumbi ishobora kugufasha muri icyo kibazo ufite. Okay. Starting from admission, visa, air tickets. Ikanagufasha no kuba ushobora kujya kwivuza amahanga mu gihe ufite ikibazo cy'uburwayi. Oh, okay. Wow. That's nice. No. Check on the website. It's www.pendafrica.net.rw. Yeah, sure. Okay, hold on. Kubindi bisobanuro nyarukira Kimironko hirye gato ya gari mu nyubako ya Promise House etaje ya kabiri mu muryango wa kane. Twerekeje mu yandi makuru twabateguriye reka tujye mu ntara y'Iburasirazuba aho umwe mu baturage batuye mu kagari ka Bibariye ni mu murenge wa Muhura ho mu karere ka Gatsibo basaba ko Gitifu w'umurenge wa Muhura yashyikirizwa ubutabera nyuma yaho we n'abashinzwe umutekano bakubise Gitifu w'akagari kugeza naho agiye mu bitaro bamubishyira ko ngo yari yasinze nk'uko abaturage babivuga muri Rambuye na Ndahiro Valence Papi. Ibi byabaye mu ijoro ryo ku itariki 3/2/2021 hagana ku isambere n'igice z'umugoroba mu mudugudu wa Rwangendo mu kagari ka Bibare ho mu murenge wa Muhura mu karere ka Gatsibo aho umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge ngo yafatikanyije n'inzego z'umutekano bakajya kuri uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari bakamuhuragura kugeza ubwo abaye intere. Ngintandaro zo kumuhuragura ngo nuko bari bamusanze mu kabari kushi uhagarariye abikorera ku rwego rw'akagari ngo barimo kunywa n'abandi baturage bamwe bagacibwa amande uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari we agakubitwa kugeza ubwo yajyanywe gufungwa akaza gukurwa muri gereza yarafungiwemo akajyanwa ku kigo nderabuzima cya Muhura ngabe yabasha kwitabwaho n'abaganga ariko bikaza kurangira ahawe transferi aho kuri ubu arwariye mu bitaro bya Kiziguro. Mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yari yatangaje ko ngo yasanze umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ngo yasinze ari nayo ntandaro yo kuvuga ko ngo ariwe wabarwanyije. Abaturage baganiriye na BTN TV mu icukumbura ry'iyi nkuru twaje gusanga ngo uyu munyamabanga nshingwabikorwa yari asanzwe arira muri aka kabari bitewe n'uko akora adatahiwe mu rugo ngaya amasaha akaba yaraje aje kurya nk'uko bisanzwe ngo dore ko ibijyanye no kuba nk'inzoga byo adasanzwe nk'inzoga ngo bitewe n'uko anasengera mu itorero rya Pentecote mu Rwanda ADEPR. Bamwe mu bayobozi ba hafi bakorana n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge
badutangarije ko uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yari asanzwe afitanye amakimbirane n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari, ngo dore ko no mu nama iherutse guterana y'umuryango wa RPF Inkotanyi ku rwego rw'umurenge, uyu munyamabanga nshingwabikorwa yavuze ko ngo kano kagari agiye kuzajya kwiyoborera, ngo kubera yuko umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari amufata nkaho ntacyo amaze. Ni ukuvuga ngo ya mugitifu ni umuntu mubi cyane, ni wa muntu urumva umeze nk'intare w'umurenge, ni kubwira intaro byumve mana muri amutipe bahohoteye bwa mu mwadepe ni wa muntu ugerageza, niwe muntu wamubwiza gukuri mu makosa yagiraga. None urebye urabona nta kamemu ntabwo umuntu yaba yarakubiswe aba yaba yarakubise ngo ari ujya mu bitaro. Nyine bwa muntu ubu murenge nkoreramo yawubayemo ariko nabwo yawuvuyemo yirukanishije abantu babiri. None wa muntu ushaka kwigira nk'intare, kwigira nk'umwami ukuntu, buriya ugeze muri ugeze hariya wenda ashaka kuza kuguha nimero yaho ukavugana nayo, akigera muri uriya murenge yahanganye na PSF waho nawe ashaka kumufungisha. Bari babanye nawe bafite iki? Ntabwo nakimenye pe, yaba inama y'umuryango ngo gitifu umurenge ngo abaturiye mu nama ngo yewe ngo akagari ngo kazi baje abaturage bongeye kudushimangirira ko umunyamabanga nshingwabikorwa yamufashe n'abashinzwe umutekano bari kumwe ngo bakamuhuragura, ubundi barangiza bakamwambika amapingu ngo ubundi bagajugunya mu modoka, ngo dore ko uyu munyamabanga nshingwabikorwa akagarurwa yanakubitwaga yabwiraga abaturage nimero bagomba kumuhamagarira za polisi ngo ibe yamutabara, ariko ngo kuko abaturage batinye imbunda ntibegera harimo gukubitirwa. Iyo abasanzwe mu kabari baciye amande icyo duheruka duheruka gitifu akagari bamujyana, bamujyanye basa n'abagiye kumufunga, nta nzoga yanywaga yari aje kurya kubera ko ari kurya niyo asanzwe arira. Hari basangahe? Byari hagati ya saa mbiri zirenga iminota ine. Mbese gitifu koko yarakubiswe? Ntiyakubiswe? Gitifu yarakubiswe kuko yatagaga cyane aboroga avuga ngo nibahamagare ku 116 bamuhururize. Abaturage bo nta kindi bari gukora, bahagaze aho ngaho barambuye barigende. Ngiye urumva ntiwajya ahantu hari imbunda uri umusivili, twahise twitahira ko twari tumaje guhamya. Wowe wahamishijwe iki? Na amande y'ibihumbi cumi. Ese umuntu bakubise bakagenda guha ishati dusanzwe guha dufite kujya muri hopitali, ubwo urumva biba bitababaje, umubonye ajya agahinda kakwica. Ku murongo wa telefone tuvugana na Gasana Rishari, umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo, yashimangiye ko uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ngo yari yasinze, ngo naho ibijyanye no kuba yarakubiswe ngo nabyo byazemezwa na raporo y'abaganga. Nababwira yuko executive w'akagari yafatiwe mu kabari, mu kabari kari mu kagari ki, yagombye kuba ari we utuma abacuruza utubari bose nta n'umwe ugacuruza, kuko muri iki gihe cyo kwirinda iki cyorezo nta kabari kemerewe gukora. So executive w'akagari kwemera ko akabari gafungura nawe akicaramo akakanyweramo, amakuru akagaragara ko hari akabari karimo gukora na gitifu w'akagari akarimo, ibyo byonyine ni amakosa yakoze, ari nayo mpamvu ubuyobozi bw'umurenge, executive w'umurenge ari kumwe n'inzego zishinzwe umutekano, nyuma yo kumenya yuko ako kabari karimo gukora, nta nubwo bari bazi ko ari executive w'akagari urimo, bo bari bazi ko ari akabari gafunguye karimo kunywekesha, bagezeyo basanga na executive w'akagari arimo. Ibyo bigaragaza yuko umuyobozi uri mu kabari arimo kunywa ari kumwe n'abandi bantu barimo kunywa, bivuga ko ari nk'aho ari we wagahaye uburenganzira bwo gukora. So abari bari muri ako kabari hari harimo uhagarariye abikorera mu kagari, hari harimo abandi bavuga ari kumvikana mu kagari bari kumwe na gitifu w'akagari. Icyo polisi yakoze n'ubuyobozi nk'uko amabwiriza bivuga ni uko bafashwe kugira ngo bacibwe amande, kandi bo barabyemewe, barabyemeye, barafatwa bajyanwa ahantu hagenwe bacibwa amande, barangije barabarekura barataha. Ariko executive nk'umuyobozi bagiye no kugira ngo nayo bamufate bamujyanane nabo bamufatanye, wararesista yanga kwemera ibyo
polisi imusaba ni nabwo bamushyize ku mapingu bamushyira mu modoka baforushije ariko cyo kuvuga ngo baramukubise wenda ibyo nyine byakorerwa iperereza amakuru dufitiye na gihamya nuko nta muntu wigeze kubita executive w'akagari ahubwo yanze kwinjira mu modoka yasinze inzego z'umutekano zimusaba kujya mu modoka ku neza yanga kujyamo bamwambika amapingu nabwo ku ngufu barangije bamushyira mu modoka ku ngufu kugira ngo ajyanwe kuri polisi ajye kubazwa nk'umuyobozi impamvu yemerera akabari gukora mu gihe kidakwiye so amakuru nayo rero ubwo ibijyanye no kumukubita no kuba ari kwa muganga nge numva inzego z'ubuzima arizo zadukorera raporo cyoko icyo nemera nuko uwamukubise waba yaramukubise tugasanga koko ari byo nawe yabibazwa kuko nta muntu wari we wese yaba atari n'umuyobozi na muturage wari we wese wemerewe kwihanira umuturage iyo yakoze ikosa agezwa imbere y'ubutabera cyangwa se yaba ari umukozi wa leta agahabwa ibihano byo mu rwego rw'ubuyobozi nge nkumva ari wo murongo navuga reka dutegereze kwa muganga tuzabona raporo yo kwa muganga hanyuma nyuma yaho dufata ibyemezo dukurikije ibyo bisubizo byabone mu gihe uyu munyamabanga nshingwabikorwa we akiri mu bitaro icyifuzo cy'abo baturage batuye muri uyu mudugudu wa Rwangendo muri aka kagari ka Kibare basaba ko uyu munyamabanga nshingwabikorwa ngo yakabaye ashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo kubera yuko imyitwarire yagaragaje itaranga abayobozi ngo cyane ko niyo uyu muyobozi w'aka kagari yaza kuba ari mu makosa yari gushaka itegeko rimuhana ariko atamukubitiye hagati mu baturage ibyo bamufata nko kumusuzuguza abaturage no gusuzugurwa ubwe muri rusange BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Arakoze Ndahiro Valens Papirika tugaruka no mu mujyi wa Kigali hamwe mu baturage batuye mu murenge wa Kanombe ni mu karere ka Kicukiro basabwe n'ubuyobozi kuvugurura inyubako zabo baravuga ko ngo hameza agiye ku munani barabuze ibyangombwa bibemerera kuvugurura bitangwa no mu mujyi wa Kigali aho basaba ko babihabwa ni mu gihe ubuyobozi bushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali buvuga ko ngo iyo usaba icyangombwa cyo kuvugurura wujuje ibisabwa ngo bidashobora kurenza iminsi 20 utarakibona Semigabo Janvier. Mu gihe abaturage bashishikarizwa gutura no gukora heza kandi ajyanye n'icyerekezo bamwe abaturage mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe baravuga ko basabwe n'ubuyobozi ko bavugurura amazu yabo batuyemo kuko asa nabi ngo aho bahise bihutira gushaka abinjiri ngo bafashemo ngo banasabirwe ibyangombwa byo gusana ngo none kuri ubu bamwe bamaze hagati y'amezi 5 n'8 ngo batarasubizwa bimaze igihe kinini twadekoje mu minsi amezi nk'7 n'8 tutarashyikirije bari batwandikiye batubwira ngo tuvugurure aya mazu yacu mbese ase neza nk'ayandi ariko nyuma ubu twahaye ibyangombwa twamuvugisha akatubwira ngo aracyategereje nta kindi twari kubaza kuko twari tumwizeye ko azabijyamo akabiduha nk'uko hari abandi yagiye abyakira ni amazu yacu ya mbere ariko tugashaka ko tuyagira nk'uko aya ndavuguruye hari benshi bavuguruye natwe twashaka rero kuvugurura ariko si twe twanabishakaga ni leta kuko baratwandikiye bati ayo mazu yanyu niyasigaye arebeka nabi none mugerageze muyavugururwe ubwo rero natwe nibyo twari twakurikije tubiha uwo mugabo ajya kubidushakira nibwo tumaze kwakira iyo baruwa twabwiye twashatse umuntu uza ngo aturebere twese umutekinisiye araza araturebera agenzura amazu yacu arayapima gutyo ibyo byose arabirangiza turabimuha tumuha na avansi y'amafaranga iyo twari twumvikanye ko twamuhaye avansi nyuma rero turamwizera turategereza ubwo tukizi ntabwo tukizi kuko twizeye umutekinisiye yajya kuturebera ntacyo yari yatubwira cyabuze aba ari ku karere aho batubyangombwa byo gusana
Bakomeza bavuga ko basaba akarere ka Kicukiro n'umujyi wa Kigali kuba kabibafashamo bagahabwa uburenganzira nabo bakavugurura bagatura heza. Akarere twagasabaga ngo kabidufashemo kugira ngo batazavuga ko twakererewe kuvugurura atari twe biturutse kuri kubataduha ibyangombwa. Umurongo wa telefone twavuganye na Daniel Rukundo, umukozi ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali, atubwira ko mu gihe umuturage yujuje ibisabwa byose, icyemezo cye kitarenze iminsi 20 ataragihabwa. Ariko nimba hari na kesi y'umuntu ushobora kuba amaze amezi 8, uruhare ntabwo ruba ruri kuri twebwe. Uko twebwe icyo dukora ni ukumusubiza ku gihe. Iyo atanze umushinga, icyo tumukorera ni ukumusubiza ku gihe. Niba ari ibintu bikoze neza tukamuruhusha, iyo ari ibintu bidakoze neza hari ibintu byo gukosora tukamusobanurira ibyo agomba gukosora akongera akabikosora. Ntabwo bisobanuye ko niba bigari inshuro nyinshi ari byo biri butume tumuha icyangombwa, kubera yuko bimaze igihe kinini abigarura tukongera tubimusubiza. Ubwo n'ubundi turakomeza tukamusubirishamo, tubose ko tumubwira ngo tumuhamagara tukamukoresha inama tukamusobanurira turabikora. Ariko iby'amezi 8 ntabwo bibaho kuko nta mushinga ukimara iminsi 20 wati. Ku bijyanye n'ubusabe bw'abasaba ibyangombwa byo gusana, akomeza avuga ko ngo rimwe na rimwe abenjeniyeri bajya babigiramo uruhare mu kugira ngo bitinde, ngo kuko rimwe na rimwe ngo hari igihe ngo babwirwa ibiburamo ngo bagatinza kubibageza ku bakiriya babo, ngo ari naho izo ntandaro zo kuba bitinda zihera. Mu gihe umuturage abonye ko bitinze, ngo nawe ubwe ngo yakwigira ngo ku biro by'umujyi wa Kigali ngo akabasha nayo gusobanurirwa birambuye. Jean-Pierre Kamanzi, Semigabo, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mubyeyi, nuramuka ugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze. Iturize maze ubihahire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB, kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe, dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Igisubizo cy'uruhu rwiza, igisubizo cy'umubiri ukeye, cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye, ni Uburanga Products, uruganda rubatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye, ruhereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda. Mutugane tubaho Uburanga Herbal Jelly, amavuta meza afasha umubiri wawe guhorana umwimerere wawe. Uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono, arica akanarinda imvuvu, umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imburagihe, ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri. Vaseline n'isabune y'amazi nabyo birahari.
dore glycerine nyayo wafunguza amavuta n'irimo igikakarubamba igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza washaka ukanayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba uburanga ha bosop nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamine A B C Calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagira. Uburanga product of the hand sanitizer. Umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'uburanga products Musanze mu murenge wa Nkota. Muduhamagare tujye inama. Uburanga bwawe niko gaciro kawe. Uburanga mama. Kuryama heza ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi nuko bararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress barangura matera nyinshi ntimugire ikibazo kuko tubafite imodoka zibagereza amatera hirya no hino mu gihugu ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 078-684-9828 cyangwa se 078-845-4213 nimutugane tubakirane yombi kubaha serivisi nziza na kalite niyo ntego yacu Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe Hamagara 078-24-13-25 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nkako guhumbya ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose n'izindi nyinshi tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha interneti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba nyuma y'inkuru twabagejeje ho yanga abaturage batuye mu karere ka Rubavu bavugaga ko babangamiwe n'ubujura bukomeje kubakurirwa muri ibi bihe kuri ubu ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buratangaza ko bugiye guhagurukira iki kibazo cy'ubujura kikabasha gucika Remi Ngabo nziza Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejeje ya bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu akagari ka Rukoko murenge wa Rubavu batangazaga ko babangamiwe n'abajura nkuko batwasanze muri aka gace babitubwiraga Abanduye ahanga Muwe mudugudu no murenge Umudugudu isangana akagari ni Rukoko kimeze rero jambo mu murima nzanga ibyangombwa n'ijya abana ry'abana byose byagiye Nagatawa makuru ku mudugudu ariko ni barambeze igisubizo aje baranyiba batwara ibyangombwa Isabageramo senyeze nzanga zose rafunguye ibijyangombwa byose ndabimbandabibuze bajura barahari njye nirwa musamba ariko bajura nirwa bahari njye cyo ndi gusaba kubyaye by'ubutaka nuko mwambereza agaciro mukabitesha agaciro ejo mu gitondo asanga uzakura amanyanga cyangwa akashaka kumbuguza ubutaka bwanjye cyangwa akashaka kugira ngo ndengerere yarangiza kundegera ubutaka ukaba rejo mbuza agaciro ubutaka ngo ndi gusaba nuko ibyanjye ejo mu gitondo imbura n'ikibazo Aba nabo bakaba baremeraga ko ari abajura ngo bitewe n'imibereho mibi babayeho mu magambo yabo bagira bati ubujura bwo buriho kubera corona corona yarahabaye bose abajura bajyaga muri Congo n'abasore bari bashoboye bajyaga muri Congo natwe twajyaga muri Congo turi abadamu ubundi turi kugenda mu mugi tugafura aho tubonye akenda kakumundu keza tukaba twakanura kubera inzara mbese ibyo bindu biraturenze ndamugore ugicuruza ngo abone amafaranga ko twaramukaga twese ahangaha tukamuka tujyara hakurya gushaka benshi bikorera imizigo kandi bacuruza ndi bisanzwe ariko ndi bacyambuka urumva bukeye ikinyamu cy'umuntu bagitwaye gutyo ku rugo ugasanga kenshi ari ingaruka zo kuba ari corona mbese ingaruka ni corona kuko imipaka ifunzwe tutari kwambuka namwe uko muri kubibona murebe ko corona murajya murayihengeka pembeni muyifate nk'ubundi burwayi mureke dukore tujye muri Congo oya buriya bafunguye Congo uwari w'umuturage wese akajyayo
ubujura bwa babutoye umujyi atarajya bizaje nuko none bazabara turimira no munzu nuko ngo nukwihangana none nukwibona n'ingeso za buri muntu wese ariko none ubundi urebye akenshi corona niyo ikutuzanira ibibazo byo kuba abantu bakwibwa hejuru yuko tagira muri Kongo akenshi anga rubyuka bose ruricaye abanga bubona abantu bose namwe wabonaga hanga abantu bose ukureba hanga bose baramukabirwa gahakure tukaba twashatse kumenya icyo bibazo bwa karere ka Rubavu bwa bogiye gukora kuri aba baturage avuga ko babangamwe n'abajura abandi nabo biyemera ko ari abajura ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi wa karere ka Rubavu ariwe Habyarimana Gilbert adutangariza yuko koko abajura bahari muri aka gace gusa saba abaturage gutangira amakuru kugenda ndetse no gushyira imbaraga mu kwicungira umutekano ngira ngo ubujura bwagiye bugaragara bwafatiwe ingamba zikomeye n'izaba ari kubera ry'umurembo ndetse no gukorana n'inzego z'umutekano ku buryo abenshi bagiye bafatirwa mu cyuho tukaba dutekereza ko kiri gukemuka ariko birumvikana ntabwo bamwe badakora badashaka gukora bashobora kujya muri ibyo bikorwa bitari byo dushobora kubaca burundu ariko icyo tugomba gushyiraho ni ingamba zituma batabona uburyo biba cyangwa se babuza amaryo abaturage ariko n'uruhare rwacu mu gutanga amakuru mu gukora amarondo neza narwo rurakenewe uruhare rw'abaturage twese ni ngombwa cyane aba rero nongera gushishikariza abaturage kugira uruhare mu gukemura ibibazo nakwita bitoya birimo abajura bagiye kwiba igitoki bagiye kugira ute dushobora kubikora kandi birashoboka dushingiye ku masibo ni mu gihe muri rusange usanga umubare munini wa bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu imirimo yabo ikaba yarakorerwaga mu gihugu cy'abaturanyi aricyo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gusa kubera icyorezo cya COVID-19 usanga urujya n'uruza rwaragabanutse ndetse n'ushatse kwambuka yerekeza muri kiriya gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yambuka ari uko afite impamvu igaragara kwirikije makuru yiriwe havugwa hanze y'Rwanda reka turi mu gihugu cya Philippines aho perezida wa Philippines Rodrigo Duterte yategetse abasirikare n'abapolisi kwica abagize imitwe yitwaje intwaro bamaze imyaka isaga 53 bahanira ko hajyaho ubuyobozi bwabigometse ku butegetsi bwe Al Jazeera ivuga ko ibi byateje impungenge n'ubwoba ko hashobora kongera kumeneka amaraso menshi nk'yamenetse ubwo Rodrigo yashozaga intambara ku bakoresha ibiyobyabwenge hagati ya 2016 na 2017 aho abantu barenga 600 babiguyemo muri Philippines hari abantu benshi bashaka ko igihugu gihindura ku buryo kibowe bakimakazwa imiyoborere ya communisme communisme isobanurwa nk'imiyoborere ishingiye ku kuba ubucuruzi n'inganda byose ari ibya leta ariyo ishyiraho ibiciro ibigomba gutunganywa n'ibindi byose bigakorwa hagamijwe guteza imbere igihugu muri rusange baranira inyungu z'umuryango mugari babamo mu gihe capitalisme yo ni igihe mu gihugu umuntu ku giti cye ufite uruganda cyangwa umushinga runaka ari wugena ibyo agomba gutunganya cyangwa gucuruza akishyiraho ibiciro aho usanga buri muturage afite uburenganzira ku bintu bye yikorera we ubwe kugira ngo yiteze imbere mu nama yabaye igamije gukemura ikibazo cya communisme muri Philippines yahuje perezida n'abagize guverinoma ye nibwo yavuze ko bagize imitwe yitwaje intwaro bagomba kwicwa bagashiraho kuko barwanira icyo batazabona yagize ati nabwiye abasirikare n'abapolisi ko nibisanga bari kurwana n'abagize imitwe yitwaje intwaro y'abakomuniste bazabica bakahava bamenye ko babamazeho burundu yongeye ati nimumara kubica imirambo yabo muzayishyikirize imiryango yabo ntimuzite ku by'uburenganzira bwa muntu niko mvuze ni itegeko ryanjye nta kibazo mfite cyo kujyanwa muri gereza ntabwo mfite bwo gukora icyo ngomba gukora yakomeje havuga ko hari amabandi ndetse ko batazi ko habazanye ibyo barwanira
no kuvuga ngo Bushinwa n'Uburusiya ubu nabo babaye byaje kurangira babaye ba capitaliste gusa abasezeranya ko mu gihe bashyize intwaro hasi azabahakazi naho gutura nitwe yitwaje intwaro y'abakoministe muri Philippines yatangiye kurwana guhera mu 1938 ndetse nta mukuru w'igihugu n'umwe wigeze abasha kwihagarika cyangwa kuyiturisha Miyandi makuru Papa Francis yamaganye ubuheza nguni bukorwa mu izina ry'idini uruzinduko rwanditse amateka harimo muri Iraq aho yavuze ku kibazo cy'abanyamuke b'abakristo mu isengesho rihuriwemo n'abakuru b'amadini yagize ati ubushyamirane uheza nguni n'urugomo ntabwo bivuka mu mutima usenga ibyo ni ibigambanira iyobokamana Iraq imaze igihe ishegeshwa n'urugomo rushingiye ku myemerere y'idini bibasira abanyamuke ndetse no hagati y'abayisilamu b'abashia n'abasuni Papa Francis yanasuye Ayatollah al-Sistani umwe mu bakuru bakomeye cyane b'abashia b'abayisilamu b'abashia uru nirwo ruzinduko rwa mbere Papa Francis yakoreye mu mahanga kuva icyorezo cya COVID-19 cyatangira mu mwaka urenga umwe ushize rukaba ari narwo Uruzinduko rwa mbere na mbere Papa akoreye mu gihugu cya Iraq uyu mukuru wa Kiliziya Gatolika ku isi w'imyaka 84 y'amavuko mbere yabwiye abanyamakuru ko yumvaga afite inshingano yo gukora uru rugendo rufite icyo ruvuze kinini azasuramo ahantu henshi muri Iraq mu gihe cy'iminsi igera kuri ne yatanze ubutumwa bwe ari ahahoze mu mujyi wa kera wa Ur ufatwa nk'ahantu h'amavuko h'umuhanuzi Abrahamu ubahwa mu madini ya gikirisitu ndetse no muri Islam isengesho rya rusange ryahuje abahagarariye amadini yo muri Iraq harimo abashia abasuni abakristu n'abakuriye idini rya Yazidi Papa Francis yagize ati twebwe abemera ntidushobora guceceka igihe iterabwoba ryandavuje idini ni koko duhamagarirwa byeruye gukuraho ukutumvikana kose mureke ntitwemere ko urumuri rw'ijuru rupfukiranwa n'ibicu by'urwango yavuze by'umwihariko ku baturage baba Yazidi bakoze ikiriyo cy'impfu z'abagabo benshi bakanabona abagore abarirwa mu bihumbi abakobwa n'abana bashimutwa bakagurishwa nk'abacakara bagakorerwa urugomo ku mubiri kandi bagahindurirwa idini ku gahato Gra Ayatollah al-Sistani akuriye abayisilamu b'abashia abarirwa muri za miliyoni bakaba aribo benshi cyane mu gihugu cya Iraq kwakira abantu kuyu Ayatollah w'imyaka 90 ukunze kuba yitaruye abantu bibaho by'imbonekarimwe no kuvuga ko bibaho gake ariko yakiriye papa mu gihe cy'iminota igera kuri 50 baganira batambaye udupfukamunwa uyu Ayatollah yakiriye umushyitsi we mu rugo rwe ruri mu mujyi nyobukamana wa Najaf abanyamuke b'abakristu bo muri Iraq bamaze igihe bibasirwa n'inkubiri z'ibikorwa by'urugomo kuva mu mwaka 2003 ubwo ingabo z'amahanga ziyobowe n'iza Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagabaga ibitero muri Iraq Gra Ayatollah Sistani yemeje uguhangayika kwe ko abaturage b'abakristu bakwiye kubaho nk'abandi banya Iraq bose mu mahoro n'umutekano kandi ubahirizwa uburenganzira bwabo bwose buteganywa n'itegeko nshinga Papa Francis yashimiye uyu Ayatollah ku kuba yazamuye ijwi rye ashyigikira abanyantege nkeya cyane kurusha abandi n'abatotejwe cyane kurusha abandi muri ibi bihe mu bihe byabayemo urugomo rwinshi cyane byo mu mateka ya vuba aha ya Iraq nk'uko bitangazwa n'ibiro ntaramakuru Associated Press yavuze ko ubutumwa bw'amahoro bw'uwo mukuru w'abashia ngo bwashimangiye ukutavogerwa k'ubuzima bw'umuntu n'akamaro k'ubumwe bw'abaturage ba Iraq abashinzwe umutekano ba Iraq bagera ku bihumbi hafi 10,000 bagabwe ngo bacungire umutekano Papa Francis muri uruzinduko rwe ari gukorera mu gihugu cya Iraq mu gihe n'amasaha y'umukwabu yashyizweho mu kugabanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 makuru avuga ko imitwe imwe intagondwa zo mu bashia idashyigikiye urwo ruzinduko ibona ko ngo ari nko kwivanga kw'ibihugu by'i Burayi na Amerika mu bijyanye n'ubuzima bw'igihugu cya Iraq reka dutumikire abatumye turagaruka mu kanya n'amakuru yiriwe avugwa mu mikino Niko
agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi ukabukira usiga inenge mvamahanga iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga hitwa Shine. Usa kunu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi. Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose. Igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 0788 30 68. 02 turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko.